yasashimwe abakurikiye kwizera Yesu TV. Turabishimiye, tubaha ikaze mu ijambo ry'Imana. Tubanje kubasuhuza kandi aho muri hirya no hino ku isi, kuko mudukurikiye muri ku migabane yose y'isi. Dufite abakunzi hirya no hino ku isi, muri Afurika turabasuhuje, dusuhuje ab'i Burayi, muri Aziya, Canada, Australia, hano muri Amerika. Turabasuhuje aho muri hose, abakunda kwizera Yesu TV n'abandi mwese mudukurikiye. Mwese turabakunda kandi tubifurije imigisha iva ku Mana. Mwakire imigisha iva ku Mwami wacu Yesu. Mu izina rya Yesu ndabibifurije, turabibifurije. Amen. Tugere kumva ijambo ry'Imana, hanyuma reka nsabe umukozi w'Imana, madamu asenga Imana. Mwami Imana, turagushimye. Turagushimye Mwami, kuko uri Imana ibereye amashimwe. Uri Imana idukunda urukundo rwinshi, Imana itwitaho, Imana iturinda, Imana itubereye maso. Aka kanya turakunezerewe, tunejejwe n'uyu mwanya mwiza uduhaye wo kugaruka imbere yawe Imana, kugira ngo tubashe kuvuga ijambo ryawe. Mbere ya byose tubanje guca bugufi dusaba imbabazi z'ibyaha byacu. Mwami, kugira ngo utweze, udutunganye Yesu, utwereshe amaraso amenekeye ku musaraba w'i Golgota, kugira ngo uyu murimo Mana tuwukore utwishimiye, kandi kugira ngo tuwuronkeremo umugisha. Mwami, turagutumiye muri iki gitaramo ngo uzubane natwe, ntaba ari twe ahubwo ari wuvuga. Reka tuvuge tuvugishijwe nawe Mana. Ijambo wateguye uyu munsi rifashe imitima ya benshi, kandi ni ukuri, icyubahiro cyawe kigaragare. Ijambo ryawe ni ryo kuri, ijambo ryawe rirakenewe, ijambo ryawe ni ryo kurya by'ubugingo, kandi wavuze ko ritazamanukira ubusa. Reka iryaka kanya rero rimanukire, kugira ngo rigire icyo rikora mu bugingo bwacu. Mana, riduhe gufata ingamba nshya no kwitegura Mwami ubushake bwawe. Urakoze rero, twebwe duciye bugufi nk'ibikoresho byawe, tuguhaye umwanya wa mbere kugira ngo uzutegeke, abe ari wowe uganza imitima yacu. Icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze cyane, gusenga. Amen. Tugiye kuvuga ku ijambo, ijambo ryiza cyane, kandi ni ijambo navuga ko rikomeye, kuko buri muntu wese agiye gusanga ko arebwa n'iryo jambo. Byanze bikunze, uhereye ku mwana mutoya kugeza ku musaza no ku mukecuru. Ni ijambo ryitwa gutegereza. Gutegereza, gutegereza ni ikintu kigoye abantu cyane, kandi umuntu wese arebwa n'iryo jambo gutegereza, kuko ubuzima tubamo budusaba gutegereza mu buryo butandukanye kandi kenshi. Kuko ibintu byose muri iyi si, ibintu byose mu buzima ntabwo ari otomatike. Hari ibidusaba gutegereza umwanya munini, hari ibidusaba gutegereza yenda umwanya muto, ariko byanze bikunze akenshi bisaba gutegereza. Gutegereza, tugiye kuvuga ku ijambo gutegereza. Kandi tuvuga ku ijambo gutegereza, icyo nabibutsa ni uko gutegereza bigoye. Gutegereza ntabwo ari ibintu byoroshye, kuko iyo ushaka ikintu ubundi uba wumva wagombye guhita ukibona, ariko ubwo bushobozi bufitwe n'Imana gusa. Imana niyo ishaka ikintu anytime, igihe icyo ari cyo cyose ikaba yakibona, kuko ishobora byose. Twe rero ntabwo dushobora byose. Ushobora kuba ufite amafaranga ariko ntushobora byose, nashaka abe menshi cyane, ntabwo ushobora byose. Ushobora kuba ufite ubutegetsi bukomeye cyane ariko ntushobora byose. Ushobora kuba ufite icyubahiro rwose ariko ntabwo ushobora byose. Ushobora kuba ufite akazi kaguhemba amafaranga menshi, akazi karyoshye cyane ariko ntabwo ushobora byose. Ubuzima bwose urimo n'uburyohe bwabwo bwose n'ugukomera kwabwo bwose, hari aho bigusaba gutegereza byanze bikunze.
ushobora no kuba ushobora kuba uri umuntu wenda ukomeye ufite n'amafaranga menshi ukaba wajya kwa muganga bakaguha imiti ariko nabwo utegereza gukira ntabwo ko unyoye ikinini ariko witukira ugomba gutegereza ugategereza igihe runaka ukazakira uburwayi ufite iyo niyo bagutera urushinge rwo rwihutse nabwo ntabwo uhita ukira ni ukuvuga ngo ibintu byose muri iyi si ibyinshi bidusaba gutegereza tujya kuvuga ku ijambo gutegereza hari abantu muri bibiliya bahuye n'ijambo gutegereza iyo reka nshake mvuge kuri aburahamu sogokuruza wacu imana yamuhaye isezerano ko azakomokwaho n'amahanga n'urubyaro rungana n'inkengero zo ku ijuru n'umusenyi wo ku nyanja imana kandi uzi ko itabeshya na aburahamu ubwe yari azi neza ko imana itabeshya ariko gutegereza byaramugoye agwa mu ntege nkeya cyangwa se agwa mu gishuko umwana yarategereje w'isezerano kuri we abona byatinze ahubwo yumvira umugore we Sara wamubwiye ati ryamana n'umukozi tubona umwana kuko iby'imana yavuze biri gutinda kandi turi gusaza urabona wa musaza we turi gusaza shaka uburyo shaka uko ubigenza uryamane n'uriya mukozi hanyuma tubona akana njye gafata mu ntoki nanjye mvuge nk'ibyo byose dufite umwana urumva ko gutegereza byaramunaniye kandi ingaruka zavuye muri icyo kintu yakoze n'ubu ziracyariho kuko uwo mwana wavutse yavutse mbere y'umwana w'isezerano uw'isezerano nawe yaje kuvuka ariko ababakomotseho bombi abo bana bombi ababakomotseho n'uyu munsi ni ikibazo gikomeye kubera ko hari mu ikosa ryavuye mu kunanirwa gutegereza noneho tugiye kuvuga rero ku ijambo rimwe hano twateguye rivuga ku bandi bantu nabo bategereje hanyuma mu gutegereza kwabo haza kubonekamo ibibazo nyine tugiye kubona muri aka kanya reka dusomere aho ijambo ry'imana aho twateguye ijambo ry'imana ry'uyu munsi turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 25 turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 13 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe mu magambo haranditse ngo umugani w'abakobwa 10 icyo gihe ubwami bwo mu ijuru buzageranywa n'abakobwa 10 bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe ariko muri abo 10 abatanu bari abapfu abandi batanu bari abanyabwenge abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo umukwe atinze bose barahunikira barasinzira ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwe araje musohoke tumusanganire maze ba bakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya ntiyadukwira twese ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire bagiye kugura umukwe araza abandi abari biteguye binjirana nawe mu bukwe urugi rurakingwa hanyuma abakobwa bandi nabo baraza barahamagara bati nyakubahwa dukingurire nawe arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko ntabazi nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe mu yandi magambo nuko mutegereze mwihanganye nk'abanyabwenge nyine mutegereze
ni jambo ryiza cyane. Iri jambo nukomeye maso mutegereze yindi mwihanganye kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Nabigishwa ba Yesu mu gihe cy'intumwa za mbere bari bazi ko Yesu agiye guhitaza bagurisha imirima yabo, bagurisha amazu, harimo uwitwa Ananiyasi n'umufasha we babana biguyemo, abantu bagurisha ibintu bati Yesu yaje nta kundi mugurisha ibintu, hanyuma dutegereze. Bategereza barinda bapfa bose Yesu ataje, ariko Yesu azaza. Hazaza dutegereze. Urumva ko gutegereza nyine bategereje ntihabwo Yesu yababwiye umunsi cyangwa igihe. Niyo mpamvu nyine tugomba gutegereza nk'abatazi umunsi cyangwa igihe. Umurimo wacu ni ugutegereza kandi tukabyitwaramo neza. Twapfa mbere y'uko aza yasanga tukiri bazima, nibyo Pawulo yavuze. Pawulo nawe yaraza ko Yesu azamusanga hari, kuko yaravuze ati abapfuye bazabanza bazurwe ngo natwe abazaba bakiriho natwe abazaba bakiriho duhinduke. Ko na Pawulo yavuga ati byaze bikunze azasanga nkiriho rwose, nkiriho nuko. Ariko natwe ubu ngubu dushobora kuvuga duti ntawamenya natwe abazaba tukiriho duhindurwe mu kanya nk'ako guhumbya. Ariko nibyo dabwo iri jambo usoma uvuga ngo natwe natwe abazaba bakiriho kugeza Yesu aje azaba arimo kuvuga batyo. Ushobora no kuza nonaha natwe abazaba tukiriho. Ayo ni amagambo akomeye cyane. Gutegereza ni ijambo rikomeye, nayitegereje usanga ari ijambo rikomeye cyane. Namwe mutekereze nk'umusore utegereza umukobwa bazabana, cyangwa se gutegereza umugore bazabana, cyangwa se gutegereza umukobwa uzamwemera kumubera umufasha, agategereza umukobwa atazi, agategereza umukobwa atazi aho azava, yaba umuzungu, yaba umuburake, yaba iki. Ariko umuhungu agategereza umukobwa atazi uwo ari we. Umukobwa nawe agategereza umuhungu atazi uwo ari we, atazi aho azava, atazi, adafite n'akanunu kabyo rwose. Ariko agategereza kigeze nk'abasenga, agategereza yihanganye kandi asenga, asengera uwo muntu atazi, asengera uwo muntu atazi aho azava, asengera uwo muntu adafite n'akanunu na gatoya. Iyo umuntu aba yaramunoshe ati nakuboneye umuntu utegereza, ariko ndamuzi igihe nubwo ugategereza umuntu utariho, ariho ariko ntabwo umuzi. Urumva gutegereza nyine ni akazi katoroshye, ni akazi katoroshye. Tuvuge ntiza aho ngaho gatoroshye zimpa mpatinze, ariko tuvuge yenda nk'abana bacu baje ino cyangwa se n'abandi baje muri iki gihugu, tuvuge hari amahirwe menshi ko abo bazabana ari abari muri iki gihugu turimo. Ni ukuvuga ngo tukiri hakurya mu bihugu twavuyemo, Imana yakoze ku buryo tuzi no kugira ngo ahari bamwe muri mu bana bacu cyangwa se mu baje muri iki gihugu bazabona abo bazabana muri iki gihugu, kuko batari kubabona bakiri mu bihugu twavuyemo. Urumva ko umuntu uzabana Imana kujyana aho ari kugira ngo mubashe kubonana, noneho mubashe no kugira kuri uwo mukuru w'umushinga nyine. Urumva ko gutegereza rero nuvuga ngo gutegereza nuvuga ngo twavuye mu bihugu byacu, abantu urubyiruko rwacu cyangwa se abantu bihanganye
baza bagera muri iki gihugu baracyihanganye ariko bazabona bazabana muri iki gihugu yenda cyangwa se hari igihe babona no mu bindi bihugu ariko byose basaba gutegereza mbese gutegereza ni ijambo ryacu twese haba urubyiruko baba bakuze twese tugomba gutegereza kuko byose tubona muri iyi si ntabwo ari otomatike ariko kubwira ijambo ryo twavugaga twasomye tubona ko hari abakobwa icumi bari bategereje umukwe yagombaga kuza ariko ntabwo yababwiye umunsi ari nacyo nababwiye tugitangira ikibazo dufite twebwe abantu ntituzi umunsi ntituzi n'igihe ibintu bigomba kuberaho ibyinshi ntabwo tumenya umunsi cyangwa igihe ubwo rero bisaba gutegereza tutazi n'umunsi tutazi n'igihe uyu mugani w'abakobwa cumi rero ni umugani yose yabivuze nk'umugani kuko hari ibyo yose yagiye avuga byabayeho nk'uriya mutunzi na Lazaro byabayeho biriya bintu uko yavuze izina ry'umuntu ariko ahangaha iyo yavuga ko ari umugani w'abakobwa cumi ariko uganisha ku bwami bw'imana ubwami bw'ijuru ubwami bwo mu ijuru avuga ko bugereranywa n'abakobwa icumi bajyanye amatabaza yabo abakobwa cumi bajya gusanganira umukwe muri abo bakobwa icumi rero harimo ibyiciro bibiri harimo icyiciro cy'abakobwa batanu bibiri bivuga ko ari abapfu haba n'icyiciro cy'abandi bakobwa batanu bibiliya ivuga ko ari abanyabwenge ni ukuvuga ko bibiliya ireba abantu bamwe ibona ari abapfu ibagereranya nk'abapfu ariko si ukuvuga si abapfu bapfuye ahubwo ni ababuze ubwenge cyangwa se ni abatita ku bintu cyangwa se ni yego cyangwa se injiji mu buryo bw'umwuka harimo abapfu hakaba n'abanyabwenge harimo abaswa hakabamo n'abanyabwenge kuko ikiganiro cy'abanyabwenge n'abaswa bivuga ko ari abapfu ubwo ngo abapfu bajyanye amatabaza yabo n'abanyabwenge nabo bajyanye amatabaza yabo ariko noneho itandukaniro ni uko abapfu bajyanye amatabaza ariko ntibajyana amavuta abanyabwenge bo bajyana amatabaza nk'uko abapfu babikoze nabo ariko bajyana n'amavuta mu mperezo zabo itandukaniro ryabaye amavuta naho amatabaza yo amatabaza yari icumi kuri bose ariko amavuta yari afitwe na batanu gusa bibiliya yita abanyabwenge ikibazo cyabaye ku murongo wa gatanu ngo umukwe atinze n'ubu ngubu bamwe bari kubona ko Yesu atinze kuza hari abatangiye bavuga bati ariko reka dukizwe vuba Yesu dukizwe noneho bamaze gukizwa bati Yesu ngubu agiye kuza ariko babisaziyemo Yesu ataraza ariko Yesu azaza ngo umukwe atinze bose barahunikira barasinzira ni ukuvuga ngo umukwe yatinze kuza abapfu abakobwa batanu b'abapfu barahunikira n'abakobwa batanu b'abanyabwenge nabo barahunikira abakobwa batanu b'abapfu barasinzira n'abakobwa batanu b'abanyabwenge barasinzira nibyo bahuriyeho abakobwa batanu b'abapfu n'abakobwa batanu b'abanyabwenge icyo bahuriyeho bose ni uko bahunikiye kandi baranasinzira guhunikira bibanziriza gusinzira mbese guhunikira gufatwa n'agatotsi ukagenda ukarwanya ariko kagera kakakuganza noneho bose barasinzira urumva ko ku mana guhunikira habayeho gutinda k'umukwe no gusinzira habayeho gutinda k'umukwe ku mana ndabona nta kibazo gihari cyane ahubwo icyangombwa
uri guhunikira niki uri gusinzira niki naho guhunikira bitewe n'imiroho y'isi n'umunaniro masaha yagiye umunaniro wadakoze masaha yagiye abantu bananiwe no gusinzira ibyo birashoboka rwose uretse ko ntabwo tubyifuza ntatwifuza ko mwategereza umukwe umuhunikira kandi munasinzira ibyo ntabwo tubishyigikiye rwose ariko yamutse binabayeho icyangwa ni amavuta ni amatabaza ni amavuta gusinzira ufite amatabaza amavuta gusinzira guhunikira ugasinzira ufite itabaza ryawe ufite n'amavuta agomba kujyamo ibyo bintu ni ibintu bikomeye cyane ndagira ngo mubitekerezeho ntekereza ko nta ruzingiye kuko muri iyi si hariho abantu habuze ko udafite amatabaza ahubwo urumva muri iyi si hariho abantu bafite amatabaza gusa abantu bari mu nsengero bari gusenga ariko badakijijwe ushobora kuba mu rusengero usenga uri mu idini gusa ushobora no kubatizwa ushobora kwitwara neza ku buryo bagushima kujya no kwigaburo rwose ushobora kuba utanga ibya cumi n'amaturo birashoboka rwose ushobora kuba no mu byumba by'amasengesho ushobora kuba ujyamo ushobora kuba ufite uri muri korari rwose ufite ijwi ryiza cyane ufite ushobora no kuba uri umucuranzi ushobora kuba n'umuvugabutumwa birashoboka ariko biriya ikivuga ni uko ubwo ariho amatabaza hakwiye no kubaho amavuta itabaza rigira agaciro iyo urikongeje rikaka rero ni ikibazo cyavutse ahangaha tuza kubona mu kanya itabaza ubwaryo ni ryiza ariko n'umurimo waryo ari uko barikongeje rikamurika ubwo rero ni ukuvuga ko mu matorero yacu dukwiye kubamo turi abantu tubasha gukongezwa tukaka mu yandi magambo dukwiye kuba abantu impande zavuga tukayumva hakabaho kominikasiyo iyo kominikasiyo izaba hagati y'impande iyo saza ku gicu iyo kominikasiyo izaba impande ikavuga umuntu akayumva hano ni uko uzaba ufite amavuta byanze bikunze noneho impande yavuga bigasa nko gukongeza ukaka urumva dukwiye kuba abakirisito dufite amatabaza tukagira ni amavuta amatabaza ashobora kuba umukirisito uri mu itorero ufite n'imirimo myiza ashimwa avuga ubutumwa yitanga gukora ibintu ari umuntu rwose mu itorero baniyambaza cyane ufite ibintu bikorwa aho ngaho ni byiza anitwara neza rwose inyuma ariko atarigeze yakira yesu mu bugingo bwe hagomba kubaho umwanya hagomba kubaho igihe cyo tambuka akagozi kaba kari imbere y'umuntu uwo ari we wese ugatambuka ukajya hirya yako ugatambuka ari uko wemeye ko yesu yinjira mu bugingo bwawe ugatambuka ari uko wemeye ko yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ari wowe ubyiyemereye kandi bikurimo ntabwo bivuga ko ari ukuvuga ngo subiramo gutya ngo ntibisubiremo gutya byaba ibyo gusubirishamo abantu hari igihe bisubiramo ariko kubera ko bari kubimusubirishamo ariko mu by'ukuri atari uri kubyakira yego bikwiye kuba ibintu biri mu bikorwa byawe bwite yesu ugomba kumwakira akaba umwami n'umukiza wawe bwite nta mukiza w'itorero usengeramo gusa ahubwo nawe bikakureba ku giti cyawe ukumva ko iyo konegishoni ibayeho uyifitanye na yesu ku giti cyawe kandi ukumva ko muri we hari umukwe aje buri wese yakongeje itabaza rye ntawakongereje undi nta n'uhawe undi ku mavuta barabyegeje biranga urumva ko bisaba ngo uba ufite itabaza ryawe n'amavuta yawe ntawe uvumba undi ntawe usaba undi ntawe uhabwa n'undi ni ibintu
bireba umuntu kugiti cye gakiza eh gakiza nakuntu kugiti cye ntabugasagira nundi ntabuzagira yundi ngo ariko nijoro mu gicuku habaho rusaku ngo umukwe araje niba ko abasa kuje mu gukoraje ntegeza ko bose kuko na kuko bose bari basinziriye bose barakangutse mu byukuri ntabwo tubona ko hari wagize ikibazo cyo kudakanguka nta n'uwazize ko atakangutse bose barakangutse baranasakuza cyane bati umukoraje nimusohoke tumusanganire maze b'abakobwa ngo bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo urumva ari abanyabwenge baboneje amatabaza yabo n'abaswa baboneza amatabaza yabo ariko abapfu babikoze bo ntibyakunda ntabwo amatabaza yatse babwira abanyabwenge babwira abakobwa batanu b'abanyabwenge ngo nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima barakongezaga bikazima bakongeza bikazima kubera ko nta mavuta amavuta yabaye ikibazo rwose amavuta rwose kirage amavuta azakenerwa kandi bidakunda bitagishobotse umuntu yasaba ati mana yanjye kuko ndabonye amavuta hakeneye amavuta gusa kuko abantu bazashaka kwihana bitagishoboka abantu bazashaka kwakira Yesu mu bugingo bwabo ariko bitagishoboka kuko impanda ntivuga nyine basi ntabwo hazabakiriho uburyo bwo kuvuga ngo noneho ndakwakiriye unajya gupinga ariko noneho urumva ubundi uzamubwira ndije impanda ntibazanayumva aho ngaho ngo ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya ntiyadukwira twese ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire bagiye kugura ubwo niba babaswa nyine babapfu bagiye kugura umukwe araza abari biteguye binjirana na we mu bukwe urugi rurakingwa urumva bagiye kuyagura ngo harimo abakobwa bandi nabo baraza bari baje bayazanye noneho urabona gutegereza dukwiye kumenya gukoresha igihe mwene data menya gukoresha igihe cyawe neza igihe cyawe gikoreshe neza imana yaduhaye igihe ngo tugikoreshe neza ubushize nababwiye yuko bibiliya yandikwa mu itangiriro cyo cyambere umurongo wa mbere havuga ngo mbere na mbere imana yaremye ijuru n'isi au commencement Dieu créa ngo mbese igihe cyatangiye icyo gihe iki gihe kikagenda kizageza cya gihe imyaka igihumbi y'ubwami bwa Yesu irangiye asubiye mu ijuru n'itorero rye igihe kizaba kirangiye habe kubaho ku iteka ryose mu ijuru kubagiyeyo bazatwagiyeyo n'iteka ryose mu gihano ku bazaba batagiye mu ijuru urabona turi muri sisitemu y'igihe ubu turi kuvugana mu ijambo ry'imana isogonda ni isogonda ni gutya isogonda amasaha ya 63 abyara iki abyara umunota 63 ikabyara isaha amasaha 24 akabyara iki umunsi urumva igihe kirimo kugenda ubwo rero gutegereza dukwiye kumenya gukoresha igihe kuko mu gihe niho habamo gutegereza hari utegereza iminota hari utegereza amasaha hari utegereza iminsi hari n'utegereza imyaka bitewe n'icyo utegereje icyo ari cyo gutegereza Yesu ndabona bimaze kuba imyaka ibihumbi bimaze kuba ibihumbi ariko turacyategereje ariko azaza noneho mu buryo bwacu rero bwo gutegereza nk'abantu nk'abanyabwenge abakobwa batanu b'abanyabwenge dukwiye kuba dufite amatabaza dufite n'amavuta dukwiye kuba mu madini yacu ariko dufite Yesu mu bugingo dukwiye kuba mu matorero yacu dukora imirimo dukora ibyiza byose bishoboka mu itorero dukora umurimo w'imana tuvuga ubutumwa dufasha abakene dusura abarwayi dukora imirimo myiza ariko dufite Yesu mu bugingo bwacu twaramwakiriye nk'umwami n'umukiza hagomba kubaho umunsi uvuga uti Yesu uyu mwanya maze gusobanukirwa
ndakwizeye nk'umwami nihanye ibyaha byanjye byose kandi nk'umukiza wanjye menye ko wapfuye ku bwanjye uburiya murimo wakoze ku musaraba ndawemeye mugizo wanjye kandi ibyaha byanjye byose bimbabarira umwami Yesu ukanabireka nyine kandi ibyaha byose hagomba kubaho igihe kimeze gutyo hagomba kubaho umunsi hagomba kubaho igihe mu gihe cyawe cyo muri iyi si hakwiye kubaho akugahe ko gufata icyemezo cyo kwakira Yesu mu bugingo bwawe ukabyatuza umunwa wawe yego ukatuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami n'umukiza kandi bikaba bikurimo gutyo yego noneho ugategereza ikigero uzaba ufite itabaza ryawe ufite n'amavuta ngo hanyuma abakobwa bandi nabo baraza bavuye kugura iki ya mavuta batari bafite cya gihe mu gihe cyabyo ntibari bayafite bayabonye nyuma y'igihe mu gihe hari igitungo kumenya gukoresha igihe hari igihe cyo kuba ufite amavuta n'igihe amavuta atakiri ngombwa nk'uko navuga kuko bari bayazanye niba yarabahenze simbizi ariko byose baje bayafite bayaguze rwose ariko basanga umukwe yakinze ngo barahamagara bati nyakubaha we dukingurire nawe ngo arabasubiza ati ubu ni umukwe nyine ndababwira ukuri yuko ntabazi yavuze ko atabazi kuko bamubwiraga inyuma y'urugi urugi rwakinzwe urumva aravuga ati abantu babwira inyuma y'urugi mumbabariye cyane ntabwo mbazi rwose ntabwo mbazi ahubwo muri kunderanje nibere kuko ni umukwe nibere kuba n'umugeni wanjye nibereye kumwe n'abantegereje kuko Yesu ni umukwe itorero ni umugeni nibereye kuba n'umugeni wanjye muri bande ubu n'abatashye ubukwe ntimurimo kuko ababutashye bari hano imbere ariko deja imbere harimo nyine kuko umugeni n'umukwe ntabwo tubona batashye ubukwe bari bahari bandi hari umukwe n'abakobwa b'abanyabwenge batanu twatubita umugeni ubwo rero abandi ntibazwi nuko rero Yesu ari kuvuga hano nyine amaze gucira umugani aravuga ati nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe tumenye gutegereza tube maso kuba maso ni ugutegereza wicaranye ibyangombwa ugomba kuba ufite mu gutegereza kwawe gutegereza Yesu si ukuvuga ngo ntegereje ko azaza gusa ntegereje ko impande izavuga gusa ugomba no kuvuga uti ese ifite ibyangombwa bizakenerwa impanda nivuga ese mfite itabaza mfite n'amavuta mfite itorero nsengeramo ariko mfite na Yesu muri jye mfite idini mbamo ariko nizeye Yesu umwami n'umukiza ese nicaranye agakiza k'imana muri jye gutegereza k'umukristo gutegereza k'umunyabwenge gutegereza kw'abanyabwenge nk'abakobwa cumi batanu b'abanyabwenge gukwiye kuba gutegereza gufite ibyangombwa bikenewe mu gihe umukwe azaba aje kuko ibyo umuntu akora byose dutegereje umukwe turi mu tuzi ariko dutegereje umukwe turi muri bizinesi zacu turi mu gukora imirimo tubeshaho muri iyi si ariko dutegereje umukwe turakora imirimo yose ariko dutegereje umukwe turiho mu buzima turimo muri iyi si uko bimeze kose ariko dutegereje umukwe icyabona kuba wicaranye itabaza n'amavuta kugira ngo nuzakongeza itabaza rizabashe kwaka kumurika iri jambo rirakomeye kuko mutubwiye ko turi mu gihe hari igihe kitazaba kiriho cyarangiye ahubwo noneho tugiye mu kubaho kw'iteka rero gutegereza neza ni ugutegereza mu gihe umuntu akamenya gukoresha igihe neza kubera ko haraho ijambo ry'imana rivuga ngo muzi kugenzura iby'ibishya mwabona hanze hameze hacya mukavuga ngo imvura iri bugwa cyangwa se mwabona haramutse gutya mukavuga ngo uyu munsi izuba rirava mukamenya kugenzura ibintu nk'ibyo ngibyo atariko kuki se noneho mutareba neza ngo mumenye igihe duhagazemo icyo ari cyo bene data njya nkunda kubivuga igihe tugezemo gisaba gutekereza gisaba ubwenge kubera ko abantu bakobwa harimo batanu b'abanyabwenge ubwenge ni ngombwa
ubwenge ni ngombwa Salomo yarabivuze abona ko ubwenge ari ngombwa yasabye Imana ubwenge Imana irabumuha aragenzura yandika ibitabo yandika imigani yandika ibintu by'ubwenge acimanza neza akora iby'ubwenge byinshi ariko umwanzuro yaje gusorezaho narawukunze aravuga ati nyuma ya byose mbonye ko ikintu kiba ngombwa ari ikintu nk'ukubaha Imana ibindi byose ngo nta mumaro aho hantu iyo mpatekereje numva ateye ubwoba ngo ibindi byose yasanze ari ubusa avuga ngo igikuru ni ukubaha Imana nibwo bwenge kubaha Imana nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka Imana itugirire neza tumenye ku gutegereza nk'abanyabwenge turi mu minsi ya nyuma kuko nkuko yabivuze abantu bategereje Yesu intumwa zirategereza zumvaga ari buze ako kanya ariko ntibyakunze ariko ijambo ry'Imana hari icyo ryaduhishuriye rivuga ku bijyanye n'iminsi y'imperuka bimenyetso biranga iminsi y'imperuka ibimenyetso biranga iminsi y'imperuka ahangaha niho nyine Yesu yabatse kuki mumenya kugenzura iby'ibihe ukavuga ngo uyu munsi imvura iragwa ngo uyu munsi haramutse umucyo ubu ntabwo mu bwenge bwanyu mubasha gutekereza neza mukareba ibihe muhagazemo mukabona ko ari mu minsi y'imperuka kubera ko ibimenyetso biranga iminsi y'imperuka byaravuzwe hari umupasiteri yigeze kutwigisha muri iyi minsi avuga ibiranga iminsi y'imperuka avuga ati ubwo muzaba muri kubona ibintu bidasanzwe mutigeze mubona cyangwa se mutatekerezaga ko byanaba muzamenye ko muri ni ibiranga ibihe bya nyuma icyo gihe ndibuka yari yazanye ifoto mu rusengero y'umugore w'imyaka ari 60 n'ingahe 60 n'indi yasezeranye n'akana k'imyaka 8 k'agahungu kambaye ikositimu neza umukecuru w'imyaka 60 n'ingahe yambaye ivara bari mu rusengero imbere y'abakozi b'Imana bari kubasezeranya aravuga ati rero ibi ngibi iyo tubibonye twebwe duhita tuvuga ko turi mu minsi y'imperuka bintu nk'ibyo nawe utekereza mu bwenge bwawe ukavuga ati ese birashoboka umukecuru w'imyaka 60 n'8 yashyigiranywe n'umwana w'imyaka 8 w'umwana mutoya barabasezeranije ukibaza se abantu bafite ubwenge ese abo babasezeranije bo bafite ubwenge ese nta kuntu bari gutesha wenda kuva ko ibyo bintu ari amahano abaye ariko biremewe ni ukuvuga ngo turi mu minsi ya nyuma icyo ni kimwe nyine yatubwiye ariko nutekereza urasanga ari byinshi urasanga ari byinshi uvuga se hari ibyo twumva hari ibyo tubona noneho bigeze kuri social media aho bihinduka ibindi social media mana yanjye njye itera ubwoba hamwe na hamwe kuko intera ubwoba ariko ntabwo intera ubwoba cyane kuko biba bisaba no kwicara tugatekereza tugafata n'umurongo kuko aho satani agenda ategera abantu abanyabwenge barahabona ko bati hasi nzahagwa niba social media iri kwerekana abantu bakoze ibara mana yanjye bakoze ibidakorwa mana yanjye bavuze ibitavugwa wowe ukicara ugatekereza ugafata ingamba ukavuga uti aya ikindi kizamfata kuko hamwe no gusenga Imana hamwe no kuyikorera ntabwo ibi byamfataho ariko birababaje kuba tutabona ko turi mu bihe bya nyuma birababaje kuba amaso yacu adafunga ngo turebe ibihe duhagazemo tubifatire n'ingamba zo gusenga no gutegereza umukwe no gutegereza impanda kubera ko turi mu minsi ya nyuma turi mu minsi ya nyuma ibimenyetso by'igihe byarabonetse ndetse biragenda biranarenga ibintu turi kubona ibintu turi kumva ni ibintu bitigeze ni ibintu utatekereza ko byanabaho bene data Imana idufashe Imana idufungure amaso Imana idufungure amatwi Imana ifungure ubwenge bwacu tujye mu mubare w'abanyabwenge
tujye mu mubare w'abanyabwenge dukore iby'ubwenge. Ubwenge ni ikizi, ni ukubaha Imana. Ubwenge ni ukuva mu byaha. Nta kindi. Kubaha Uwiteka ni bwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Ibindi byose nibyo bizajya bitwereka nyine ibitabonwa, ibyo utatekereza ko wabona n'amaso yawe, ibyo utatekereza ko wakumva n'amatwi yawe, ubwo abandi nibyo nyine bazajya batwereka. Ariko abazi Imana bazakomera kandi bakora iby'ubutwari. Abazi Imana bazakomera kandi bakora iby'ubutwari. Abazi Imana bazaba abanyabwenge. Abazi Imana bazahagararana amatabaza n'amavuta. Gutegereza ufite itabaza kandi ufite n'amavuta, atari itabaza gusa. Itabaza gusa bicanye ntabwo ryakwaka. Dushingiye kuri iri jambo, natarimo amavuta ntiryaka. Dushingiye kuri iri jambo, dutegereze gute umwami wacu Yesu? Mu by'ukuri ijambo gutegereza nicyo twavuzeho uyu munsi. Gutegereza rero ni ijambo rikomeye, kuko impamvu abantu bazarimbuka bazaba baragize ikibazo mu gutegereza nabi. Gutegereza batitegura. Gutegereza ubwabyo siko ikibazo, kuko tubonye ko bano bakobwa ari abaswa cyangwa se abapfu, ari n'abakobwa b'abanyabwenge bose barahunikiye kandi barasinzira kubera ko bategereje umukwe agatinda. Hajemo gutinda. Ubundi burya gutegereza biranagoye. Habuze gutegereza umuntu guhana n'umuntu gahunda uti saa kumi n'imwe ubu ngezeho, tube duhurira aha ngaha cyangwa se ubu ngezeho. Uzi ko saa kumi n'imwe utangira gutegereza zishoje nka minota nk'icumi itanu ejo, iminota itanu ubona yabaye myinshi. Noneho saa kumi n'imwe zigezeho saa ngaha ariko ntageze, mana yanjye umunota urengaho uba umeze nk'umunsi wose. Iminota nk'itanu irenze kuri ya saha, gutegereza biravuna. Gutegereza biravuna, twabaza ni ijambo rikomeye. Gutegereza biravuna, ntabwo ari ibintu byoroshye. Kuko nk'ubu ngubu Yesu aramutse aje nonaha, hari abo yasanga hari ibyaha yenda abantu bazagwa mu ejo, aramutse aje none batari kuzagwamo. Ndavuga yenda nk'abantu bakijijwe ariko uyu munsi bakaba bahagaze neza, ariko wenda ejo ugasanga agiye mu ntege nke akaba yakora nk'icyayi iki n'iki. Yesu aramutse aje nonaha ubu ntiyaba akikiguyemo, ariko kubera ko Yesu atinze kuza, gutegereza nyine biri kunanira abantu bakagwa mu byaha. Kubera ko Yesu tuvuge ko ari gutinda, ariko ntabwo ari gutinda. Kubera ko turi gutegereza ntitwihangane, abantu bari kugwa mu byaha kubera gutegereza. Gutegereza bigoye abantu, gutegereza byagoye abakristo, gutegereza byananiye abantu. Abantu agakiza batangiye kukarambika, abantu bagize ibibazo mu gutegereza, abantu bari gukora ibintu batagomba kuba bakora kandi bakijijwe, kubera ko nyine Imana ntiyavuze ejo cyangwa nta nubwo yavuze uyu munsi. Bamwe bari gukora ibintu bavugaga mu kanya ntibabikomojeho cyane, ariko hari ibintu abantu bari mu kugwamo by'amafuti, kubera ko gutegereza kwabananiye, kubera ko Yesu atinze kuza. None mbere y'uko aza gutegereza byananiye abantu, bari mu kugwa mu makosa kubera ko gutegereza byabananiye. Mureke dutegereze Yesu twihanganye, mureke dutegereze Yesu dufite amatabaza, dutegereze umwami wacu dufite n'amavuta kugira ngo Imana nivuga tuzakongeze. Bene data, ntabwo nifuza ko wazaba umubare w'abazagerageza gukongeza, ntibyake uzasanga urugi rwakinzwe. Urumva, ukwiye kuba umubare w'abantu bazakongeza bikaka bitewe n'uko wibitseho amavuta, itabaza n'amavuta yawe. Yesu aya magambo ayavuga yaduhaye igisubizo kuri iri jambo, ariko nacyo tugiye kurangirizaho. Yaravuze ati ku mirongo ine wa nyuma cumi na gatatu, amaze kubwira byose by'umukwe watinze n'abakobwa batanu n'abanyabwenge n'abandi batanu b'abapfu, avuze ukuntu byagenze byose
umwanzuro ari mwigisubizo yavuze ati nuko mube maso maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe cyane ko ibikurangaza abantu muri iyi minsi kuba maso ni iki bidabaye byinshi kuba maso nuko wicaranye itabaza n'amavuta agomba kurijyamo niko kuba maso kuba maso kandi igihe cyose kuba maso mu kuguma mu byizerwa byizerwa kuba maso mu gukomeza icyo wafashe kuba maso mu kudatandukira kuba maso mu kutishakira inzira kuba maso mu kutiyorohereza niba Imana yaraguteretse mu buzima bukakaye inaho izagusanga kuko nuca ku ruhande ukajya gushaka ibikorohereza rugwara ubwami Imana yarugushyizeho ukareka kurugwana ukagenda ngo urwo rugambura rukwepfe ugiye kwishakira amahoro hirya hahandi Yesu yagushyize urumva ntabwo ariho azagusanga nyine gutegereza yananiye abantu bari kujya bari kwiyorohereza bari gukata imisaraba uri kunyumva niba uri mu Kristo niba wamenye Yesu agomba guheka umusaraba we buri munsi nutikorera umusaraba buri munsi ngo nkurikire biragoye kuzinjira mu bwami bwo mu ijuru none abantu imisaraba bayiretse biyorohereje ubuzima byabaye ikibazo ubuzima nyine ikibazo ubuzima busa nko bwatangiye kunanira abantu ikibazo abantu bagushaka uburyo birwanaho birwanaho ariko mu gutegereza kandi bakidefanda uzi ko umuntu akosa uzi ko umuntu akosa ubushize twize uburyo bwo kuyobora uwayobye kuko narakubaje ikibazo gikomeye cyane nkavuga nti se kuyobora uwayobye ko bigoye ko hari n'uwihagarara rwose akwereka ko ari mukuri bene data ni ikibazo gikomeye umuntu arayoba yarangiza akazamura ijwi agacecekesha abari mukuri akabacecekesha abantu bagatinya abari mu nzira nziza akaba aribo bakonja noneho uwayobye akayobora kandi yayobye agasa nk'aho ayuyoboye ikibazo gikomeye cyane ntabwo bikwiye kwemerwa ni ikibazo ntabwo umuntu wayobye akwiye gukanga abantu bari mukuru akazamura ijwi agakanga agatukana kikuba kigacika gatinyisha abantu hatagira n'uvuga hatagira n'ubikomazaho hatagira n'uzamura izo nkuru mana yanjye tubabarire ikibazo gikomeye dutegereza twihanganye ikibazo gikomeye kandi turi maso kuko dufite amatabaza n'amavuta ikibazo abantu nibadahaguruka ngo bateshe none icyo bivugiye ni uko umuntu iyo ayobye kandi akazamura ijwi agashaka kudefanda ibyo arimo biratuma n'abandi babijyamo karabaye noneho abantu benshi bayobe aho wari uri naho Yesu yagushyize n'urugamba yaguhaye kurwana ubebere urukwepe azagusanga he Yesu ikibazo gikomeye azagusanga he bene data urugamba rurakomeye Imana dufashe cyane cyane mu gutegereza nshaka kuvuga ndashaka kubyumva mu gutegereza niba hari umuntu watannye agatinzira ye kudefanda ubuyobe bwe ngo abandi nawe abwemere ngo abasigaye mu nzira ahubwo bashaka gutega amatwi ahubwo bashaka kumva guha agaciro ibyo ibivugwa n'uwamaze kuyobye kuko kuyoba birashoboka si byiza ko birashoboka ariko ntabwo abantu basigaye mu nzira bakwiye kugana bayo uri imbaraga cyangwa se kureka no kumva ubuyobe bw'uwayobye ngo buse nk'aho buza gutegeka ukuri kw'abasigaye mu nzira ni hari ibintu byinshi twavugaho hari ubuyobe bwinshi umuntu yavuga bweze muri iki gihe ntabwo tugiye kubyinjiramo cyane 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 muri iki gihe hari ibibazo bijyanye n'ingo ugasanga umuntu adefanda amadivorce abantu badefanda gushyingirwa n'undi uwo ari we wese kandi ufite uwo mwabanaga ukabidefanda ko ubyemerewe gushyingirwa ibyo byose
hari amabwiriza ashingiye ku ijambo ry'Imana asobanura ibyo bintu uko bigomba gukorwa kandi mu matorero yacu ya Gikristo ubwo buryo burasobanutse nabwo uko abashyingiranywe bakwiye kubana gutana niba binabaye uko biba kongera gushyingirwa uko byaba byakorwa nabi ni ibintu bizwi ariko ugasanga ahubwo umuntu ari kudefanda ibyo yajyaga arwanya byo ntabwo ari byo ukuri ntabwo guhinduka ikindi kintu ntabwo bibaho ukuri ni ukuri iyo ndavuga uti aha ngaha birananiye biransinze nihanduka bike ushobora no kwihanduka agaruka ariko ntugiye kudefanda cyangwa se ugatsindwa hari n'abatsindwa bakemera ko banatsinzwe intege nke hari n'umuntu wemera intege nke kandi akazibamo ariko natejwe ngo niwe uri mukuri atutegereza abandi bose hari n'ibindi twavuga bijyanye n'agakiza uko umuntu akizwa mu gihe twituze ko Yesu niwe gakiza kacu niwe dushingiyeho uwo ducungiraho ni Yesu nta wundi ducungiraho uretse Yesu nibyo twatangiye twumva ni ijambo ry'Imana nibyo twigishijwe nibyo twigisha natwe urumva ni umuntu yigishaga ko Yesu wenyine ari utanga agakiza k'Imana ariwe nzira ijya mu ijuru yonyine binyuze mu kumwemera nk'umwami n'umukiza ni uko bimeze nyine kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza bihesha agakiza k'Imana noneho ugasanga umuntu avuga ngo n'abemera ibindi nabo burya biremewe hari ukuntu Imana iza izemera n'ibyo byose tutazi muri bibiliya no niba imana tuvuga kandi kuko kugenda byemera ko imana tuvuga ni imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo se w'umwana wacu Yesu Kristo iyo niyo yandikishije bibiliya iyo niyo mana twemera niyo mana iriho yonyine nta yindi mana tuzi nta yibaho niba yo twemera ijambo ry'imana iyo ngiyo imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo se w'umwami wacu Yesu Kristo ariyo wandikishije ijambo ry'imana ni ibindi bigomba kwemerwa nta bindi ntabwo dufite bibiliya yindi iyo meka kuri iyi ngiyi iyo tuzi ni kandi ijambo ryanditswe imana irangije irabumba ivuga ngo uzongeraho n'inyuguti n'imwe cyangwa uzakuraho inyuguti n'imwe azahanwa igihano gikomeye cyane ubwo rero mwishakira ahandi nyuma ya bibiliya nyuma y'ijambo ry'imana mwishakira agakiza aho ngaho ntituhazi ntihabaho ni ahangaha muri bibiliya niho byose bibumbiye ahangaha hari n'ijambo ry'imana ryagukiza ibyo utabona ahangaha rero ntabwo byagukiza ntabwo ari ijambo ry'imana ijambo ry'imana ryaranditswe turifite muri bibiliya yenda hashobora kubaho ubusobanuro bw'ibi ngibi ariko byose bishingiye ku ijambo ry'imana dufite hano icyo tuvugira ibi wenda kugira ngo abantu wenda batatwumva nabi ni uko mu by'ukuri twahawe inshingano ikomeye yo kubwira abantu Yesu Kristo kuvuga ubutumwa bwiza nk'uko yabidusigiye no kubaganisha ku gakiza k'imana kwemera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo abantu bakihana ibyaha noneho bakayoboka inzira y'agakiza ni ukuvuga ngo habayobotse iyi nzira nyine hari uburyo bagendamo ariko nanone biba bitangaje ubona nk'umukozi w'imana uvuga ijambo ry'imana mu buryo bukomeye cyane noneho abaye nk'uwifatanyije n'abandi batarayoboka iyi nzira mu by'ukuri kandi yifatanyije nabo atari ukugira ngo abazanemo oya arabereka ko n'umurongo barimo ntacyo utwaye baragirana ibiganiro njye rwose ndabemera kuganira nabo nta kibazo pe kuganira nabo nta kibazo gukundana nta kibazo kugirana ubucuti nta kibazo gutumirana kubana mu buzima nta kibazo ariko niba umubwiye ngo nta kibazo aho ahagaze naho nta kibazo mu by'ukuri uramuhemukiye kuko imisiyo ya Yesu yaguhaye ni ukugira ngo nawe mumurikire umwereke inzira mwereke Yesu wemeye niba koko waramwemeye niba koko waramwakiriye niba koko uvuga uvugishijwe na Yesu uri kuvugira Yesu gerageza no kuzana abantu kuri Yesu ariko nubasanga aho bibereye mukagirana indi mishyikirano ukabereka rwose ko nta kibazo bafite mwebwe rwose ndanabikundira wowe rwose ndanakwikundira nkunda ukuntu uvuga nkunda ukuntu uvugisha ukuri byose ntumuzane nawe akakwereka ko kwibera mu byaha ibyo bimuhaye amahoro iyo nzira yaramunaniye rwose akabikwereka akakwereka ko ibyo arimo nawe bimuhaye amahoro kandi aribyo nibyo ukavuga ngo nta kibazo nibyo urimo nta kibazo mwene data uramuhemukiye ni ukuri uramuhemukiye kuko ntabwo umufashije
ntabwo umufashije ntabwo umweretse umumaro wo gukizwa ntabwo umweretse umumaro wo kuva mu byaha ntabwo umweretse umumaro wo kwakira Yesu ahubwo ubaye nk'umushyigikiye kubera ko yanagutinyaga inzira wari urimo yayitinyaga yarebaga uburyo azageramo akareba ahantu bizaca bikamuyobera none wifatanyije nawe uramuhumurije umweretse ko ari amahoro uramwimukiye umugumishije kuko ntabwo wamweretse ukuri imana idusobanuriye kuko ni ikibazo ni ikibazo nibyo ikibazo abantu bafite ga abantu bafite ikibazo cyo kumva ko imana itazakiza kristo gusa ni imyumvire bamwe bakumva ko mu by'ukuri ukuntu imana imana ari urukundo itazakiza gusa abemera bibiliya ahubwo ko n'abemera ibindi bitabo nabo bazakizwa burya kuko imana ntiyarimbura abantu bagana kuriya reka mbabwire imana neza mu gihe cya nowa harokotse bangahe imana yafashe imana yatubwiye ko yesu ari we nzira ni n'ukuri n'ubugingo iri ni ijambo ry'imana si uko yesu yananiwe kuvuga ati mu by'ukuri abatazanyemera ko bajye bemera n'ibindi nta kibazo nabo nzashaka uburyo wenda mba bafasha nabo bahagaze ntabwo yaciye ku ruhande yavuze ati ntawe uzajya kwa data ntamujyanye ari nayo mpamvu reka dusobanure rero ubwinshi bw'abarimbuka kumva ntacyo bivuze kuko icyangombwa ni uko imana ihishura ukuri kwayo noneho abakwemeye bagakizwa abatakwemeye bakarimbuka ntabwo imana yifuza ko abantu barimbuka rwose ntabwo ari icyifuzo cyayo ariko imana yaravuze iti mbashyize imbere icyiza n'ikibi mberetse ukuri ko kw'ijambo ryanjye muhitemo yesu muhunge muhunge umujinya w'imana muhungire muri nde muri yesu ntabwo wahungira mu wundi muntu sinshaka kuvuga amazina y'abatangije amatorero yandi amadini yandi nta zina ry'undi muntu wundi wahungiramo uretse rya yesu ngo rigukize ikindi ubwo rero ni ukuvuga ngo ntimurebe ubwinshi bw'abatemera yesu ngo mubone ko imana izahumbira ndetse mu gihe cya nowa uretse umuryango wa nowa w'abantu umunani gusa abandi bose ntibarimbutse imana nta santime imana ntabwo ari santimentari igira santime ariko ntabwo ari santimentari utayemeye utemeye ibyo ivuga warimbuka rwose ari nayo mpamvu abantu rero dore ikindi kibabeshya kibashuka nuko bakora ibyaha bakabona ntacyo babaye aho barishwa cyane ijambo ry'imana bavuga ngo ibyo murabikora nk'abihorera mukibwira ko mpawe namwe rwose ariko nzabahana umunsi umwe nihangire ni ukuvuga ngo hari umujinya batera imana umujinya uwo mujinya ukagenda ukirundanya ni ukuvuga ngo bazashye kubera ko bababaje imana ikindi ndabona byadusabye ku ijambo gutegereza ryawe ijambo rikomeye ryatumye tugera ahantu hanakomeye kuko abazatwumva sinzi ari bangahe sinzi ari basigaye amahema dini ariko mu by'ukuri yenda mushobora kuba muti bariya bantu bavuga kuriya abantu bavuga ko bayoboye ko hari abandi bantu batemera yesu kandi nabo bagomba kuzajya mu ijoro ntabwo tuyoboye ko hari abantu batemera yesu bafite ukuntu basenga barahari rwose ariko twagira tubabwize ukuri kw'ibyo twemera utemera yesu ntabwo azabyinjiramo niwe nzira n'ukuri n'ubuzima kuko yesu yemeye gupfa ku bwacu yesu niwe gitambo kiriho cyonyine imana yashyizeho gifite ubushobozi bwo kuvanaho ibyaha ku cyemeye nta wundi muntu mu bashinze amadini atandukanye sigiye kuyavuga nta wundi muntu mu madini tuzi washinze idini hanyuma akaba yarapfiriye abantu noneho abantu bakaba bari muri iryo dini ariko bizeye ko no muri deni wabo muri da wabo cyangwa se uwo bashingiyeho ko yababereye igitambo yababereye umuhuza n'imana nta wundi tuzi wapfuye uretse yesu kandi imana ikavuga ngo hatabayeho kumeneka kw'amaraso ngo ntabwo hashobora kubaho kubabarirwa ibyaha ubwo ni ukuvuga ngo niba nta yandi maraso yamenetse kuko ayo maraso y'umuntu utunganye nk'imana uretse ni yesu nta n'undi wabaho
ayo maraso atunganye iyo umuntu utunganye nk'inkuko Imana itunganye ayo maraso ya Yesu niyo yonyine abasha kwanira guhanagura ibyaha by'umuntu wemeye icyo gitambo ikindi njye mugacyo mu madini yose rero tuzi nta gitambo kibamo igitambo kiri mu matorero cyangwa se kiri mu itorero rya Kristo kuko niho twemera ko hari amaraso yamenetse ayo maraso tukayafata nk'inshungu y'ubugingo bwacu kubwo kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza tugakizwa gutyo ubwo ni ukuvuga ngo pozisiyo yacu rero twebwe turi kuvugira hano ni uko Imana twemeye Imana ya Bibiliya bavuga ngo le Dieu de la Bible Imana ya Bibiliya niyo Mana y'ukuri nta yindi Mana ibaho uretse Imana ya Bibiliya uretse iyi Mana yandikishije Bibiliya niyo Mana yonyine nta yindi Mana ibaho kandi iyo Mana niyo ivuga ngo agakiza kabonerwa muri Yesu gusa ngo nta rindi zina ryahawe abantu munsi y'ijuru abantu bakwiriye gukirizwamo uretse rya Yesu kandi ngo abahanuzi bose baramuhamije kuko n'ayo madini amwe yemera abahanuzi bemera ba Mose bemera na ba Dawidi bemera n'abandi bose hano Petero yavuze ngo abahanuzi bose baramuhamije bavuga ko uzamwemera wese azakizwa ubundi Yesu nyine ubwo bene data mutwumva cyangwa se bantu mutwumva kubera data ubwo bari abavandimwe ba bantu mutwumva mwese muri komeze yenda ubwo bazandika ibyo mushaka simbiza ariko tubabwiye ko Imana ni imwe gusa ni Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ni se w'umwami wacu Yesu Kristo iyo niyo Mana yonyine ni imwe gusa niba rero umuntu atemera iyo Mana ikindi yemera ntabwo ari Imana kuko Imana ntabwo ari ebyiri nta n'ubwo ari eshanu Imana ni imwe niba uhushije iyi Mana iyo yindi wita ko ari Imana ntabwo ari Imana kubera ko Imana yaduhaye Yesu mu by'ukuri Yesu tumuha agaciro cyane kuko Yesu arakomeye mu maso y'Imana kuba Imana yaradukunze urukundo rwinshi ikemera kumutanga ku bwacu ni ikintu tugomba guha agaciro kandi ni ikintu gikomeye kandi Imana ni seriye niba yaratanze Yesu agapfurupfuru bikuriye mu by'ukuri byaranayibabaje ntabwo rero yakwihangana abakerensa kiriya gitambo abakerensa ariya maraso y'umwana wayo ariya ni amaraso y'igiciro ni amaraso akomeye abantu rero bakerensa amaraso y'umwana w'Imana bafite ibibazo bikomeye kuko Imana bamubwira umuntu abikora nk'abihorera ngo ariko nukuvuga ngo umujinya w'Imana ku bantu bundi ushira mu rupfu rwa Yesu rero abatemerwa urupfu rwa Yesu n'ubundi uwo mujinya w'Imana uracyabariho ngo Imana ya Bibiliya Imana yandikishije Bibiliya niyo Mana y'ukuri nkaba ndangije mvuga ngira inama abavuga butumwa n'abandi bavuga ijambo ry'Imana kutazongera kuvuga ngo no gutemera Yesu ngo nta kibazo ngo nawe uremewe burya nijoro uramuhemukiye urasoma abantu baguma aho ngaho batemera Yesu bibwira ngo bari mu nzira ni imwe urabahemukiye ariko bituma bumva ko nabo bari mu kuri nta kuri kubiri kubaho ukuri ni ukuri gushingiye kuri Bibiliya ukudashingiye kuri Bibiliya ntabwo ari ukuri nubwo ngo rero mwibwira abantu ko n'abandi batemera Kristo nabo ngo bari mu nzira ni imwe gusa ni Yesu yarabigivugiye niba rero muri abakristo mubwira abantu ko inzira ijya mu ijuru ari iya Yesu gusa mwikorohereza abantu mubabwira ko bigumira aho basengera batemera Yesu ngo naho nta kibazo naho bose bafite amahirwe nk'ay'abakristo cyangwa bafite amahirwe nk'abemeye Yesu nk'umwami n'umukiza cyangwa se umuntu nakubwira ati ngiye rwose gukizwa byarananiye nagiye mbigerageza kenshi birananira nihitiramo kuba mu buzima mubwiye uti nyamara mbona nta kibazo nyamara naho uraberewe uramuhemukiye mu kuri ubugingo bwe urumva urabwishe kuko yari akubwiye agira ngo umufashe umwereke inzira
reka tugeze abantu kuri tugeze abantu kuri ukuri kw'ijambo ry'Imana boneka muri Bibiliya inzira ijya mu ijuru ni imwe gusa ni ya Yesu n'umusaraba we wibwira abantu batemera Yesu n'umusaraba we ko nabo bari mu nzira urabahemukira uri gutuma batava aho bari bibwira ko nabo bari mu kuri kuba abatemera Yesu bashobora kuba ari benshi ntabwo Imana yatajya kurimbura abantu ngo nuko ari benshi mu gihe banze kwemera Yesu icyangwa ni uko abantu babwirwa ko bakwiye kwakira Yesu mu bugingo bwabo bagakizwa naho ubwinshi bw'abantu ibyo ntacyo bibwiye Imana dutegereze dufite amatabaza n'amavuta dutegereze turi mu matorero yacu dufite amatabaza dufite na Yesu mu bugingo bwacu dufite agakiza k'Imana mureke dutegereze nk'abanyabwenge mureke nubwo ashaka kubaho guhunikira nubwo ashaka kubaho gusinzira ariko duhunikirane amatabaza yacu dusinzirane amatabaza yacu ariko n'amatabaza n'amavuta mureke dutegereze Yesu dufite byombi dufite amatabaza dufite n'amavuta mureke dukomeze tureke Yesu yime mu bugingo bwacu impande zavuge tumwiteguye dutegereje neza dufite amatabaza n'amavuta reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye ijambo ryo gutegerezanya ubwenge ijambo ryo gutegereza umukwe ijambo ryo gutegereza impanda ya Yesu Mana iri jambo rihe benshi gusobanukirwa iri jambo rihe benshi kukwakira iri jambo rihe benshi kugutunga mu bugingo bwabo iri jambo rihe benshi kwicana icyangombwa urakoze rero Mana turasengera abigisha ubutumwa bwiza kugira ngo bavuge ukuri kw'ijambo ry'Imana berekane ko Yesu arenzira n'ukuri mu bugingo badatandukira Mana abantu babwirizwe inzira y'ukuri inzira ya Yesu n'umusaraba urakoze rero mwuka wera ashorera ijambo arisobanura imitima ya benshi kandi icyo gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen. Yesu abahe imigisha mu izina rya Yesu amen.